Kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza, kukatuyobora mu gukoresha ibizima bitugirira neza. Kwirinda nyakuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza, kukatuyobora mu gukoresha ibizima bitugirira neza. Dore ibyo kurya byiza Imana yageneye umuntu: ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Dore ibyo kurya byiza Imana yageneye umuntu: ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Intambwe ku ntambwe Imana irashaka kutugarura kuri gahunda ya kera, ni ukuvuga ko umuntu yakagombye gutungwa n'ibyo kurya biva mu butaka. Intambwe ku ntambwe Imana irashaka kutugarura kuri gahunda ya kera, ni ukuvuga ko umuntu yakagombye gutungwa n'ibyo kurya biva mu butaka. Dore ibyo kurya byiza Imana yageneye umuntu: ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Dore ibyo kurya byiza Imana yageneye umuntu: ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Umwuka mwiza, izuba ryiza, gukora, kuruka, kunywa amazi, imyitozo no kwiringira Imana, iyo niyo miti twahawe n'Imana. Umwuka mwiza, izuba ryiza, gukora, kuruka, kunywa amazi, imyitozo no kwiringira Imana, iyo niyo miti twahawe n'Imana. Kunywa ibyangiza hamwe n'indyo idakwiye niyo ntandaro y'indwara kuri benshi. Dukwiriye kwirinda twese ngo dukire indwara. Kunywa ibyangiza hamwe n'indyo idakwiye niyo ntandaro y'indwara kuri benshi. Dukwiriye kwirinda twese ngo dukire indwara. Dore ibyo kurya byiza Imana yageneye umuntu: ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza.